Gicara yaba afite ubwenge. Reka, ntabwo yasinze. Reka ushobora kwiga kamwe yaka. Muri waretse kumusha. Banza ukuremo akawe kamwe. Ese wayamuca? Umukobwa w'abandi. Wayamuca? Ariko uyu mukobwa w'abandi. Wayamuciye akayaguha. Ariko uyu mukobwa w'abandi. Uramucika se? Kandi nibyo byabaye, nibyo byabaye ugiye nka kuri komite. Yicare ku bibero byawe. Yagushaka kumurira aho ngaho. Ntagucike, ntagucike. Kirabonye akamwe nako kaguze. Yakanese turagusiga ko ugiye. Yaka, mukobwa aragucyuye. Akamwana rwose agiye gura indaya mu karekare. Amasaha y'ijoro yaka rwose, dore. Kamwana Pacifique Gasore avuye gusumba, avuye kwigurira akana. Yakati ntuncika, yakati ntuncika rwose. Ibijyanye n'ibiciro babura igihugu. Yamara yakatangiye kumwereka n'inoti, do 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 do. Ntamubwiye do do. Gicara ahangaha yaka, gicara, gicara. Reka kunyicaraho, ariko kuko aramubwira. Uramwicarira. Ariko akaba afite ubwenge. Reka, ntabwo yasinze. Reka ushobora kwigurira indaya. Yewe. Aranagasumbye. Kandi amuvangira ugura iriya. Mu karekare. Fatire video yo kwa uploadinga kuri YouTube. Wamubonye yaka? Reka mwana rwose agomba kumucyura. Atangiye, akaba yatangiye gukuramo inoti amwereka, ntabwo ari bumucike. Reba kagiye kubivugana. Yaka, wajya tukagenda. Yaka, ntatanze ukuremo kamwe yaka. Muri waretse kumusha. Banza ukuremo akawe kamwe. Ndaje nimo umwana ntabwo urabona atwite. Niba nkunda mbomoza be yakamwana, reka ari kumuzana ku ngufu. Ese wayamuca? Ariko uyu mukobwa w'abandi. Wayamuca? Ariko uyu mukobwa w'abandi. Wayamuciye akayaguha. Ariko uyu mukobwa w'abandi. Ndebera ukuntu bari kumva. Reka nkuzanire undi mukobwa mwiza. Uzana undi mukobwa. Wowe yaguha mwana. Kandi yashatse wowe. Wowe wamwanditse yakaza kumushyira mu Ugafata. Erega njye ngira umugabo. Akazi si umugabo. Kuzana ku mugore w'abandi. Ese kafite umugabo, umugore wari ugiye kumushaka umujyana he? We ntabwo uri umukobwa, we ntabwo uri we. Ni biriya mwita za pasi, wowe urwaye pasi zo kunywa ni umukobwa zose. Niyo yaka. So njye ndashaka kubamenya. Zose. Ushaka Eh. kumenya uwundi mukobwa kure. Wakibonye gitera. Dore kompiyuta yawe yahiye. Wowe ugiye kumpa pasi, umukobwa wa mugenzi wawe ugiye kumpa pasi, ni ukwera iki? Niyo yaka, waretse akaguha pasi ko yongo afite umugabo. Ubwo nta kintu dushaka. Ubu ni fra journalist. Ndagufata video namufata ku ngufu. Babareba njya ku kamera. Ufata ku ngufu bagahita bagufata. Ngufata ku ngufu, ndagufata video. Nyamara yakamwana yagukunze wa. Mbese nyine ni ugufata Nese wanditse wagiye undi njye ave nagufunga. Utamfunga njyewe. Yakani yafandereka. Wicara. Ese nicareye ko nigenda? Wicara mu Yicare mu modoka. Nyine yandekuye nkigenda. Kandi yagukunze ntazi ntanagukuye tubonye akuzana. None se abashize muri. Twe tubonye akuzana tuzanagukuye. Yagukunze ubwo ngubwo muganira. None se yaretse nkamuhereza undi? Kandi ashaka wowe. Akamwana ashaka wowe. Uramucika se? Kandi n'ibyo byari byabaye rero ko byabaye ugiye nka kuri komite. Akamwana nguwo. Contrôle yuzuye. Ngowe. Yaka aragucitse. Dore bagiye kwiruka. Bagiye kwiruka. Ndi kubabona. Bahise bajya mu mwijima. Yaka, uri kwimura abantu mu muhanda. Ushinzwe iki? Yaka. Urongera kunyinisha. Yaka. Utumye imodoka idupfiraho. Oya. Ya. Si wowe biteye. Uretse. Nyamara Yaka. Tugiye kurwana kandi Kamanza niteguye. Yaka. witegura iki? Yaka ashobora kuba yarize karate z'ishyamba. Hatarimo amabuye. Ntukiremo amabuye. Yaka nuko witegura se. Ntukiremo amabuye. Yaka. Mu kwitegura no uratebeza. Bazirangwa. Uri kwitegurira kurwana. Umarze amabuye. Uretse. Ngaho byari. Njya gufata rero. Ngaho ugera sha. Yaka umusirikare aragwa. Dore wa musirikare. Umusirikare. Hasi. Uzajya kunyinisha. Hasi. Uzajya kunyinisha. Yaka. Hasi. Uremeye ariko. Afande nkawe. Uzongera. Uzongere kutubesha. Afandera. Uzongere kutubesha. Uzongera. Ukoma n'ukoma. Uzongera simwicaje hasi. Simwicaje. Wewe Eh, ndi komanda wawe. wanditse kandi nkwicaje hasi. Kamwana uzongere kutubesha. Ngo ni intuza ngo ni yari yanyifatiye. Nawe stress. Ntabwo iyi video ndayauploadinga. Yakamwana tumusanze mu muhanda yasinze. Turamuteruye tugiye kumushyira mu modoka. Yakamwana tumusanze mu muhanda yasinze. Bambona rero. Yaka, tumusanze mu muhanda wasinze. Bari batakuzi ntuzongere kwiyemera singukubise. Wongera. Buretse mutata kugonga. Buretse mutata kugonga. Twagiye. Abakiriya yakari gukanga nk'ubu. Imbuto irakugonga. Bayo. Bayo batakurya. Kamukubita. Waje. Uretse banze nambara umukandara. Nese kumukandira nagufata cyangwa ntabwo gukwira. Kamanze nambara umukandara. Umukandara se ni- Njya kugukubita. Uretse nyine Ujya gukuramo imyenda? Nambara. Wambare cyagize. Njya kugukubita. Ari gupfundika mu gihe ibiri. Ko nkurambitse hasi hanze. What's up? Yo. Sit down. Njya kumukubita. Yaka yasinze byera atayumva yabaye metero. Njya kumukubita. Yaka iyo muhinzi ugahita wumva yabaye metero, urumva ufite imbaraga nyinshi. Njya kumukubita. Arakugonga imodoka irakurya. Ntabwo ntushyiremo mani, babarira babarira, ntabwo ndi muri shotingi yanyu. Shyira mani. munsi bigende gutya, munsi nabona kubera wowe. Ko nishakira yaka. Mufate nyine. Akira nguhe ku gacupa. Mfite niwe uri guhiga. Yaka bikomeye mani. Banguka se yaka. Genda ubanze ukore neza mwana diru. Ese yakora cyangwa itabi niho rivuyemo. Abandi yaka baramugonga. Uretse mvuze yakuvuga do. Ese kiro sasa yafashe moto. Iyi bayita guki? Iyi bayita guki? Azakira ukore kuzamura umugeri. Yakazamura umugeri mu rushekero zo turebe. Yakazamura umugeri turebe. Uretse nyine ushaka kuyinkubita se kandi uri kunywa. Yaka. Nshaka kuzamura umugeri apana ingumi. Uri kumfatira. Uri kumfatira. Ubu yaka yashobora kuzamura ukuguru. Turi munsi bagira. Oya we. Yakazamura umugeri. Bahita gutya. Uretse nyine. Muzehe have nta guhuhu. Uwo yakamwana yasinze. Hano bahita ngo mu karekare. Yafunze umuhanda hano Munsi y'inyamirambo mu haba intuza za senyi sana ruguru. Aci. Aci. Ha, hiya. Ya. Aci. Iba- Ngaho moto iramurya. Ese utinya Ase yakutinya gupfa. Barakurura ikarakasa nk'inyamirambo wajya urikarakasa umuhanda urawufunga. Dore afande, dore afande. Uri muri tizi. Wambaye neza nujya kwicara hasi. Ari muri tizi. Kimwe kizi. Urukora ukuboko. Aci. Ngo dore wa wundi. Wa wundi. Wa wundi yitwa nde?